Ikaze kuri iyi sporti amakipe anganyije APR na Rayon anganyije ubusa ku busa hano turi kumwe n'abafana ku mpande zombi duhereye wenda ku ruhande rwa APR wari wanakire n'umukino umusaza muratanya mutwibwira mutubwire n'uburyo mwabonye umukino yego nitwa Imana Charire mbarizwa muri Fan Club bita online Fan Club umukino twaguteguye neza twakiriye abavandimwe bacu ba Rayon Sport neza nta kibazo cyabayemo cyo kumyinjirire nta kibazo cyabayemo cy'umutekano nibaza ko twabiteguye neza uko twabipanze niko byagenze kandi nta muntu n'umwe akomprehendinga ko twabakiriye nabe yego hanyuma umukino we wabubonye uti muranganyije match ya kane utabasha gukoramo nibyo ni match ya kane ntabasha gukoramo ariko ntago twe twari twaje tuje gushaka intsinzi hano Nisubwo ni butashe gushaka itsinzi gutsinda umukeba Twebwe Rayon Sport dutsinze ishuri eshatu yikurikiranya Icya mbere twari dufite intego yacu kwari guhagarika iyo ntsinzi yabihora ishaka bifuza ko bigomba guhoraho twari twaje kuyihagarika icyo nicyo cya mbere twabigezeho twari twaje guhagarika intsinzi yabo kumva ko ngo tugomba guhora dutsindwa nabo twabihagaritse twabigezeho ibyo ngibyo iyo mbivuga gutya ndabivuga nshingiye ku buryo twebwe nk'abafana twateguye intego yacu n'ikipe muri rusange nshima n'ubuyobozi bwa PFC na hamwe n'ubutoza baradufashije hano ibyo twifuje byose babidufashijemo twifuzaga ko byuze bahagarika insinzi ibindi byose bikarorera insinzi yahagaze nta gitego kigiye kinjira mu izamu ibyo twateguye byagiye mu bikorwa icyo dukeneye match retour turabashyira turareba mu izamu bishimiye doro banyiragasaze firadure baracyaserebura ari ayepfo doro baracyaserebura bishimiye doro nukuvuga ngo avuze ko yaje ku kibuga ataje ngo gushaka itsinzi ngo yaje guhagarika umuvuduko wa Rayon Sport ngo ntabwo yari kwishimira ko Rayon Sport ibatsinda inshuro enye zikurikiranye urumva ubwo rero mu kwizenya zikurikiranye yego turanganyije pebo barabyishimiye wenda twebwe nawe tubyishimiye urumva twari dufite umugambi wo kubatsinda nubwo wenda abayemo akahereri kuri arbitre akatwima penaliti ku munota wa nyuma urumva ariko ndakeka nta kundi wenda ari turu turabafite n'ubundi turacyabafite APR turacyayifite hanyuma wowe muri rusange ni umukino wabonye ute ni umukino nabonye neza uko twari tuwiteze wenda nago ariko byagenze twe tuzi uko ari umukino uza kubonekamo ibitego byinshi bitewe ku mpande zombi ukuntu ama ekipe yiteguye ukuntu APR yiteguye urabiza APR yafataga abakinnyi bayo ikabajyana imusozi nk'uko yabatereza ariya mu Kigali ikajya kubirukasa urumva twebwe rero twaje tuvuga ati siri APR yitoje kuriya ubundi twe twaje ni ukuvuga ngo ukuntu twebwe twaje tutubara umukino twari tuvuga ngo APR yakoze imyitozo ihambaye hajya abanyamakuru batandukanye bakora za interview zitandukanye urumva ubwo rero kuba banganyije rero kubanganyije natwe barabyishimiye ntabwo batsinze na yego natwe ntidutsinze ariko ikindi cyongeyeho ni ukuvuga ngo match ya retour nitwe tuzayakira n'amahirwe menshi wenda dushobora kuyakirira ku mahoro sinzi nimba amahoro azaba yaruzuye ariko ndagufite retour ndacyagufite hanyuma umusaza w'ikarame mukomeje kuba inyuma ya Musanze ntabwo mubashije kwegera imbere muri rusange noneho shampiyona ekipe yawe noneho urayibona ute mu ishusho ryabo yego mbere yuko ngusubiza uraza kunyihanganira mbanze nsubiza ikibazo cy'umuvandimwe avuze ko twishimiye kunganya nago twishimiye kunganya twishimiye ko twagumye kuguma ku mwanya wacu nago batawudutsimbuyeho nicyo twishimiye nagira ngo mbanze mpagarike ikintu cyo kuvuga ngo twishimiye kunganya ikindi kiyongereyeho baravuga ngo ba arbitrage ba comprehensive na mbere iyo ni faiblesse yabo bagombaga byibuze kwizera ko ibintu biri bugende neza icyaba cyose kibi erega turi abantu umusifuzi ashobora kwibeshya nk'umuntu ariko icyo gihe ntabwo bari kwemera ko ari ukwibeshya bivuze ngo bacitse intege mbere izo ntege nke zabo batweretse ko bari bukine na arbitre niho twaprofitiye nicyo kidufashije kugira ngo tugume ku mwanya wacu icyo ni kimwe cya kabiri turinde izamu ryacu bagira igitego bashyiramo ikindi cyongereyeho nka PFC nk'uyu munsi twebwe turi imbere yabo mu manota ku mwanya mu bitego no ku bakinnyi uyu munsi bo bari bazi yuko ngo uwo bita ngo Ruvumbu niba ari Ruvumbu uriya umukongomani simuzi bari bazi ko ari we ushobora kubatsindira ariko PFC twe dukorera hamwe
Intego yacu ni insinzi. Twebwe umukinnyi uwo ari we wese yagushota akagutsinda. Mu gihe wowe wubakiye ku mukinnyi umwe. Bisobanuye iki? Bisobanuye yuko twebwe ibyo twari dukeneye ni ukubanza guhagarika umuvuduko wa Rayon Sports kuri twe. Twabigezeho icyo tubategereje. Nk'ubutumwa ba Rayon Sports bose, abareyo bose, abakunzi bayo n'umutoza n'abakinnyi. Niba twitege. Batwitege tuzanye imbaraga imyitozo turayifite umutoza turamufite ubuyobozi turabufite n'abafana turafite ku mutima PFC ni ku mutima hanyuma dusoza inyuma amanota atanu biragenda bite amanota atanu urayakuramo ndayakuramo APR nawe urabona match ifite isigaranye imbere yego zirakomeye urumva ariko ikindi cyongeyeho urabona APR iri kugorwa n'aya mayiki iri gutsinda igitego kimwe nacyo ikagitsinda ku munota wa nyuma bigoye urumva ngira ngo wenda nabona kuri match ya Mukura kunyagira Tesseri bitatu eregera muri match Tesseri ni ikipe ntago ikomeye Tesseri rero kitandi kabiza iyi APR isi APR isi shize ngende umusaza agende yewe imikino ya APR ndi kureba imikino ya APR urumva ubwo amanota atanu arimo hagati ya APR na Rayon ntago ari menshi urabizi nawe amanota yagiye yabamo nayo ni icumi twayakuyemo ngira ngo nawe urabizi ntago ari ibintu byagutungura ubwo rero kuvuga ngo yego bacyafite icyizere cy'igikombe cyane cyane rwose nka 100% ndacyagifite ndagifite cyane igikombe igikombe ndacyagifite urumva unganyije na Rayon uri guserebura ubuse Mukura iraza ikabahangayikisha iminota 90 mugatsinda ku munota wa nyuma niko ngo bafite umwataka mbawoma buriya yakoze iki ok nkange bazi n'igikirata kabi karimenya imbwa ntigira umushumba aba bareyo bagira umunwa urusha ibikorwa